man ngiye kiriya cyana cyo kwa Pastor Gakondo ndacyemera ndamwemera aho yava kagera nzasiga mutsindiye ugiye kumureba none ubwo rero ngiye nari kujya mu bwe nimba ugiye kumureba utegure imve ebyiri iyawe n'iya Pastor Gakondo ngewe kene niyo hari undi uhetse umva nkubwire urimo babiri umva nkubwire aho kugira ngo Pastor Gakondo anyice ndamwica kuko icyana cye naragikunze nese yo mpamvu ndi kububwira nyine ngo baze imve ebyiri nyine iyawe ni ahubwo ndamurobora kuko urabizi nawe ugiye kwica umuntu uba witeguye ko natakwica ari weho sawa noneho nyigeriwe si bafite akazamu kareshya gutya noneho hari musaza we ureshya gutya muri abo ngabo hagira umvuga nkwereke noneho Pastor Gakondo afite umubiri do ni gutya ankubye gatatu ako ngiye narindi kukuburira nka mugenzi wanjye ushatse kujyaho wabyihorera sawa Jeff we sawa inama yawe ndayibonye ariko ushobore kuba nawe we nari binari bimeze bitese sawa akujya usuhuza umukwe wanyu neza washimye man umukwe wa Yesu Mark nakuvuze sawa mushiki wawe se ahubwo ariyo mushiki wanjye ariko kumubona ntabwo byoroshye ubundi birakomeye oya byari bikomeye man gute ahubwo ni no kwihuta mbwira nyine bibaye bikomeye ntago nabanje kumureba ahubwo byaba byoroshye kugira ngo mubone ahubwo se mwaza nijye kwica icyaka mubwira ahantu ubanza ugira ute ni iki cyaka mubwira ahantu n'ubundi abantu namwe mwavuga mushiki wawe nzamutwara ari uko mushiki wanjye rero ubu ndigukwa nyine ariko se nayanyayura nayanyariko noroje mushiki wanjye agiye bamwitande ko natakuzi ubundi izina rye urarizi izina rye ntago ndizi se mutereta yitwa nde none se ubwo nabanzi yitwa nde nabanzi ko Pastor Gakondo mushiki wawe nkabana abantu batubura da mushiki wanjye yitwa nde sawa nimba namuzi kanikomereze njya kumureba nyine narebe igihe ariyo mazi bariyo genda ahubwo iswa ariyo nta kibazo na yambwa se ari imbwa ye yambwa y'umuzamu papa n'umuzamu bariyo genda ubwo sawa hari igihe iswa yaba ari nawe mbwa rero sawa narebe igihe man allo ndakumva none se za modoka ngo zigeze mugire vuba muhite mupakurura nanjye ndaje kanze ndebe imodoka nyaruke mpagere kandi mwirinde bya bisambo bimwe bya handi haraguru nabonye muri iyi minsi ifite ingesi itari nziza muhite muhamagara polisi haraguru mubonye bije sawa nanjye nayo ndi mu rugo hari uturaporo nari ndimo ndaje sawa You are bad guy. No. Avutarukura. Ugiye iki? Bite shazamu. Yego. Ariko si sha. Uragenzwa n'iki? Ubu se umuzamu nkawe ni wowe urindira urupangu rungano cye. Kururinda bisaba iki? Byo kambyihorera n'ubundi abazamu ndaje kandeba ikibazo numvishe mu rugo we nzungu. Yego boss. Ibyo bintu numva ni ibiki? Ni umuntu uri guteza hano akavuyo ngaje kureba umukobwa wawe da. Bite wowe? Komera boss. Sawa. Uturutse. Nurutse hehe usanzwe utanzi ko ndi kubona baravuga ngo uturutse uragenzwa n'ikintu ndo muri iki gihugu ubwanwa bwanjye n'ubwibazeho ahubwo ndi n'umukwe wawe umukobwa wawe ariyo saho witwa nde ntabwo muzi se uwuhe Fani nawe uriyo wewe uratinyuka ngo uje kureba Fani witwaje iki nitwaje yuko twiganye nase boss kuba nje kureba umukobwa wawe uboshye ari wowe nze kureba ku buryo wahita unyirukanga mu rugo rwanjye ni mu rugo rwa Pastor Gakondo sawa ise wa Fani urasohoka ariko babavuze kuri abapasiteri urasohoka nyine abapasiteri babavuze zabo nyingurira urasohoka ntabwo ndi gusohoka namubonye se Fani wanjye no